Abakunzi ba MTV turabashuhuje aho muherereye mu mpande zose z'isi, amajyepfo, amajyaruguru ndetse n'iburengera bwaryo. Dukomeza gusuhuza n'abafite ibibazo bigiye bitandukanye ariko haherereye mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Mwese mukomeze kumererwa neza. Umunsi w'ejo rero twari twababwiye uko wakoresha amafaranga ibihumbi 40 ukayabyazamo umusaruro. Uwo musaruro ukakugirira akamaro, ukazakugeza ejo heza kandi wifuza, bitewe nawe n'ibitekerezo byiza no kwiyemeza mu byo ugiyemo. Rero uyu munsi wa none tugiye kubabwira amafaranga ibihumbi 100 washora ukabasha kugira iterambere rirambye. Ntukazajya uvuga ngo nta mafaranga mfite. Burya amafaranga yose wabishatse yakubyarira umusaruro. Rero wavuga uti ese amafaranga ibihumbi 100 yamarira iki? Ariko ndagira ngo nkumare impungenge, kuko buri umwe wese izo mpungenge yaba zifite. Niba ufite ibihumbi 100, igira hino nkubwire business wakora kandi ikakugirira umumaro. Ukareka kwirirwa wicaye mu rugo, ukareka kwirirwa ushwana n'abakozi mu rugo, ukagenda gukora. Niba ufite ibihumbi 100, kuko ibihumbi 100 si byinshi si na bikeya. Dore rero business wakora mu mafaranga ibihumbi 100. Ndakubwiramo business ebyiri, ubwo wowe uzahitamo imwe. Business wakuramo mu bihumbi 100, iya mbere wajya gucuruza service, utanga amayinite, ugahereza na babakiriya bamwe babikuza amafaranga make make. Uko ugenda wunguka niko n'amafaranga, uko ugenda ubona abakiriya nako ugenda ubona amafaranga, n'amafaranga bya bihumbi 100 bikagenda byiyongera, ukabona ugeze kuri 500, akava kuri 500 akagera kuri miliyoni, gutyo. Kandi ikindi nanone nakubwira, mpora nsubiramo, iyo ufite amafaranga make gutyo hari ibintu byinshi wigomwa. Sinkubwiye ngo wiyime ugende use nabi, oya, hari ibintu bitari ngombwa uba utagomba gukora muri ayo mafaranga. Yewe no kurya bibaye ngombwa, wajya niba ari 1000 wungutse, 1000 wungutse ushaka kugura ubugari, ukagura n'ubunyobwa n'indagara ugateka ukarya, ubuzima bugakomeza. Gutyo umva, ugakubitwa ukagira gute, wenda ukazajya ufatamo umunsi umwe ubona hari akantu wabonye kiyongereye ku mafaranga yawe, ukabikora gutyo. Nshuti yanjye uzambwira ubwo ntiwumva ko umaze gukora kujya muri gahunda ya service, ubwo usujyanye ibihumbi 100. Igikurikiyeho ni wowe uzakisubiza. Iyindi business ya kabiri nakubwira idahenze, gucuruza inkwi. Buriya abantu basuzugura inkwi, ariko nshuti yanjye nkubwire, uduti 5 natwo tw'amafuti ni amafaranga 500. Ni ukuvuga ngo wafata inzu atari mu mujyi wa Kigali, cyangwa no mu mujyi wa Kigali wayifata bitewe n'aho ariho muri quartier.
usibye ko i Kigali badacana inkwi ariko mu birori nzi ko bazikoresha ndetse n'ahandi. Ukagenda ugafata inzu y'ibihumbi 40-50, uti mama Betty ubwo nturi kutubeshya, inzu y'ibihumbi 50 ibaho? Kankubwire inshuti yanjye, bitewe na karitsiye urimo uherereyemo wayibona, bitewe n'amafaranga ufite uyishaka urayibona, kandi niyo yaba ari iya 60 cyangwa iya 70, ukagenda ugafata inkwi ugashyiramo, ndakubwiza ukuri buriya ka kazi abantu basuzugura, ka kazi utinya kwiyanduza, niko kazi kaguhesha amafaranga afatika kandi akugiriye umumaro. Nukuri uzabigerageze uzambwira. Uyu munsi wa none rero nizo business nari nabahitiyemo kugira ngo mumenye amafaranga 100,000 uburyo wayabyaza umusaruro akagenda yiyongera. Rero ndabakunda, bye bye.